hakarimburwa agatsiko runaka k'abantu uretse gato baba ari abahuriye muri religion, baba ari abahuriye mu gihugu runaka, yaba ari abahuriye mu karere runaka, cyangwa se n'ubwoko runaka cyangwa n'umuryango runaka. None se genocide yabaye mu Rwanda yari ishingiye kuki ugendeye ku kuyidefinishije? Aha, urakoze cyane. Genocide yabaye mu ngibyo yabaye mu Rwanda ugiye kunsobanura. Yari ishingiye ubundi genocide bisobanuye ngo killing innocent people ugendeye kuri regio, icyo mu Rwanda si kirimo kuko yabaye mu Rwanda hose, ubwo si regio. Ugendeye kuri regio ntago ari cyo bagendeye, ubwo ntikirimo icyo ngicyo. Ugendeye kuri tribe, ubwo tuvuge ko nyine genocide yo mu Rwanda ishingiye ku bwoko, icyo si tucyemeranya. Oya, ntago tucyemeranya. Nakubwiye ngo genda uretse ngiye mbanze ngusobanurire bro. Nakubwiye ngo genda ukore research. Hari speech z'abayobozi b'intera hamwe bavugaga abantu bagiye guhiga abari bo, bakaba precise, bakoraga precision, bakavuga ngo tugiye guhiga abatutsi b'inyenzi n'abahutu b'abanyenduga b'ibyitso byabo. Abo bantu bombi bagiye barahizwe. Uri kuvuga ko hahizwe ubwoko gute? Ntabwo hahizwe ubwoko, nta nubwo hahizwe ubwoko, hahize intera hamwe. Ariko se abo bantu genocide yatangiye rya si yatangiye 94 ku itariki ziri nibyo nabyo ntabwo byemera. Nikumva bifite ibibazo byinshi bro. Oya, reka dusobanurirane. Umuntu ajya atwara ibintu bifatika apana kujyana ibintu bitari ku murongo. None se umva nkubaze. Nakubwiye ko ngiye naje nabo kamye tugiye kwiga amateka y'u Rwanda ukwara. Umva nkubaze. Ahantu bita Ibyumba urahazi? Ibyumba urahazi? Ahantu bita Ibyumba. Nyacyonga bazi. Ndahazi. Ndahazi Nyacyonga. Wari wigera uganira n'abantu baho barokotse ubwicanyi bwaho ngo bakubwira igihe bwatangiriye n'ababukoze? Ndabyumva nagura. Jewe nziko Nyacyonga abantu bahahungiye ari benshi. Oya, abahungaga bazaga mu nkambi yari Nyacyonga. Umva oya, inkambi itarabaho. Umva nkubwire, umva nguhindi reference none wowe uzabona icyo ujya kubaza nujya gukora research. Urumva? Inkotanyi zateye mu 1990 itariki ya mbere y'ukwa 10. Uri kumva?
iyo tariki ya mbere y'ukwa 10 abaturage ba Nyacyonga batangiye gupfa ku buryo ku munsi bahambaga abantu 100 byibura ukoze ugereranyije hari nubwo barengaga ariko byibura 100 ku munsi ntago bajyaga munsi muri 70 bapfaga bishwe none se abantu 100 ku munsi hari ihe ndwara hari cyecyorezo kandi inkota ahantu hahuriye abantu benshi haba indwara kandi ikindi kintu ugomba kumenya intambara wikumva nabi muri 90 tariki ya mbere z'ukwa 10 inkotanyi zitera zatangiye kwica abaturage ba Byumba ku buryo ku munsi bahambaga abaturage 100 byibura ku munsi umwe utagira ngo ni n'ikindi cyorezo cyabishe bicwaga n'inkotanyi zateye ziturutse Uganda nicyo gihe jenoside intambara urayisobanukiwe nicyo gihe jenoside yatangiriye uranyumva kuko abo baturage bicwaga nta cyaha bakoze nta rubanza rwabaye ngo bakatirwe urumva bicwaga nta kosa bakoze bicwaga atari n'abasirikare bari ku rugamba nukuvuga ngo icyo gihe Rwanda yari none se abo uri kushinja jenoside inkotanyi uri kuzishinja zaje zije kureba abo baturage zaje zije kwica abanyarwanda utangiye guhindura nyine ubusobanuro bwa jenoside kandi niyo turi kuvuga zaje zije kwica abanyarwanda kuko nibo zahereye kandi nta cyaha zari ziri kurwana reka nkubwire we nujya muri zone bari kurwaniramo ukanga guhunga nk'umuturage bakakurasa uzavuga ngo barakwishe wanze guhunga uri umusirikare uri muri zone iri kurwanirwamo uyigumyemo ubwo cyane kumva wewe nta makuru ufite mani genda ubanze ugiye gukora research bikumarira n'amabuye kwanza genda ubanze ugiye gukora research bikumarira n'amabuye kwanza ese abaturage ku munsi bahambaga abaturage 100 hari umusirikare wumvishijemo se abana ntajyazi nta nubwo ashaka no kumva araho ari gusa arasamye next ari he ukurikira ni yako kavuyo umva muhanuri nta kimanuye cyo kamanikwa mu mugongo asoni mwaramutse ute kw'igitondo neza ni neza waramutse ute sawa ni sawa haramutse neza ameze neza nawe uri kwibuka jenoside y'abatutsi nawe uri kwibuka jenoside y'abatutsi gusa kandi ntariwe narigize ngo we nta n'ubwoko ufite abandi ngo bibuka jenoside y'abatutsi kandi ngo nta n'ubwoko bagira ahubwo abatipe baba batubeshya mani nabo bibeshya ibaze kwibuka jenoside y'abandi wewe uri kwibuka jenoside y'abatutsi nta bwoko ugira ibaze icyo kintu wagisobanura gute ntabwo uri umututsi none uri kwibuka jenoside yakorewe ariko mazi siko nanjye ibyo bintu byigeze kumbaho nkazangendera mu Kigali nkibuka jenoside yakorewe abatutsi oya twese rega twese urabona mu bihe byashize twabaga turi mu Kigali na leta iguhagaze muri make mu rugo nta kurya inyama none urabyibuka bigitangira nta kurya inyama nta kurya ifiriti nta kureba televiziyo ngo icyunamo cyatangiye nta kwinyeganyeza uko rero ibyo bintu byize kumbaho we ariko ubu ngubu we nabaye vampire nizazanyaga agahato zagaroye agahato mu Rwanda mani umva manzi muri kiriya gihe muri make nta kwinyeganyeza nta guseka nta kurya nta kuba kwirira akanyama ngo icyunamo cyatangiye none na papa none urabona ababyeyi nyine bo ntibashake akakubwira ngo oya ngo icyunamo cyatangiye hano ngo ntabwo nshaka urusagu ntabwo nshaka iki we na televiziyo bakayijyana mu cyumba ni sawa mani wowe umeze ute
we wongo mumanure nawe ndumva uretse tubanze tumwumve vuga wihuse hano nta gufuzanya tuvugana na manzi reka okay mvugisha ntari bindahari ndi tayari kabisa kukuvugisha wowe mano yera sawa nyine ariko wari kumusobanurira agira ngo nsobanurire nyine ukuntu mbyumva pe ntabwo ndi umunyarwanda ariko nyine njya nkurikirana amateka okay urashaka ko usobanurira iki ntabwo uri umunyarwanda uri umuki se kuvuga ikinyarwanda it's okay niyo yavuga icyongereza ntaribi niba atari umunyarwanda ubwo wasanga nawe ari muri babandi bari kwihakana ubunyarwanda no ntaribi u Rwanda ruri mu bibazo mani ni mu rwihakane mwibere hari abantu babaye mu Rwanda kandi atari abanyarwanda kandi bakavuga ikinyarwanda wenda kwemera kabisa ufite uburenganzira bwawe kuko Shiva ni how are you mama niba ari mama niba ari papa Shiva how are you kuko nawe mvuga ikinyarwanda kuko nawe sindi umunyarwanda bibyaye ndabizi mani okay ngaho mbaza numve ko mbishobora ni nabishobora icyo ntashoboye ndakubwira ngo iki ntago nyine maze iminsi nkurikirana amateka n'imyaka jenoside nkareba ibiganiro byose nyine kuva kera cyane kuva na za 1980 na ko bitatangiye mu 1994 ntabwo ari byatangiye so niba waba kuvuga ngo ni abahutu n'abatutsi bagiye ngo baricana ubwabo no si igihugu cyaricana ubwacyo ntabwo byashoboka se ntabwo n'imiryango ntishobora kwicana se n'umugore n'umugabo ntibicana kandi bararana mu buriri sha ni power iyo ni imfura yawe masha bite amakuru uyu ninde fresh kuri guta agafuniko amwita Moses studiasha kwa mwana ngewe reka mbabwire menya ngiye no kuba umufuku numva ijwi umuntu nkamenya yuko aje nta kintu ari buvuge just nuko gusenya abantu Ndashaka kubaza manzi ese mashini urayisha uyu mugabo ngewe ijwi rye nahise mwibwira mitamenya yuko jenoside urayemera yabaye mu Rwanda ni jenoside ndayemera mani urayemera nose jenoside ikorwa n'impande zombi cyangwa ikorwa n'uruhande rumwe ushatse kuvuga iki ndi kukubaza wowe ndi kukubaza uransubiza okay ngaho ugiye telefone barayikwibye mani yarapfuye mwana jenoside ishobora gukorwa n'igihugu kikayikorera ikindi gihugu nk'uko muri Kongo biri kugenda u Rwanda ruri gukora jenoside muri Kongo kandi bamaze gutanga ibirego imanza zigiye ziratangirira iyo jenoside izemezwa jenoside ishobora gukorwa n'itsinda ry'abantu bamwe bishyize hamwe bakajya umugambi wo gutsemba abandi bantu icyo ni icya kabiri jenoside ishobora gukorwa n'umuryango ukagambirira gutsemba abandi bantu urumva jenoside ishobora gukorwa n'ubwoko bukagambirira gutsemba ubundi uranyuzwe the flower urumva ko haba hari uruhande rumwe ruba ruri gushaka gutsemba urundi sibyo kandi iyo uvuga ko FPR yisha abahutu agaruka ibiceri nyine uzagura kandi none se ubwo n'abahutu bisha abatutsi ubwo ngubwo urumva wowe uko ubyumva bikiri jenoside uretse kumvugira ndivugira njyewe navuze ngo jenoside yabaye mu Rwanda yakorewe abanyarwanda bose iyo jenoside yakorewe abanyarwanda bose yakozwe n'amatsinda abiri yakozwe na groupe ebyiri groupe ya mbere yitwaga interahamwe zari zikuriwe n'umututsi witwa Kajuga Robert zirimo n'abandi batutsi benshi uwo n'uwari umukuru
iryo tsinda ry'interahamwe ntago ryari ubwoko, ntago ryari itsinda ry'ubwoko, ryari itsinda rigizwe n'amoko yose yo mu Rwanda rigamije gutsemba abanyarwanda runaka ryivugira. Inkotanyi nazo ziri mu bakoze jenoside. Ni indi gurupe ya kabiri yakoze jenoside y'u Rwanda, jenoside Rwanda. none se inkotanyi ko zaje zirwana n'igisirikare cya Brete banze ngusubize uraza kumbaza nyuma. Inkotanyi nakubwiye ko uzajya kuganiriza abantu bazabyumba aho zahereye muri 90 tariki ya mbere z'ukwa 10. Zahereye byumba aho zahereye zitera zica abantu kuva muri 90 kugeza na n'ubu zikiri kwica. Inkotanyi kandi nakubwiye ngo inkotanyi ntabwo ari abatutsi. Inkotanyi ni groupe y'abantu bishyize hamwe bagizwe n'amoko yose yo mu Rwanda. Harimo n'abagande, harimo abahutu, abatwa, abatutsi. Nibo bagize groupe y'inkotanyi. Bahereye muri 90 bica bagezana n'ubu ngubu barase ibyo bintu by'inkotanyi uvuze by'abahutu n'abatwa n'abagande ubifitiye reference. None se okay ndayifi Nango amateka kuvuga nayo witekerereza gusa. None se the flower inkotanyi n'abatutsi. Abatutsi bahunze muri 59 bajya kuba mu Bugande. Aha. Ntago rero wakumvisha uburyo cyangwa abatwanga abagane ngiki urumva ubugiye nyine mu bindi. None se abo wita bahunze muri 59 usibye ko ngenda nabyita guhunga bakubwiye ko bagiye bonyine cyangwa bajyanye n'abahutu n'abatwa. Witwa nde? Bagiye bonyine. Hagiye abatutsi bonyine cyangwa hagiye abatutsi babami n'ibikomangoma n'abagaragu n'abaja babo n'ibiki byose. Ariko wowe wifitiye amateka yawe. Iyo umugaragu wawe ari umuhutu ukabubana nawe icyo gihe ntabwo aba ari umuntu ubwo aba yahindutse umututsi kubera ko iyo ugiye wagiye iwabo. Yuhunze wagiye iwabo. Sasa rero none ubwo nawe yari guhungana n'umuryango we. Umva the flower banza ugiye gusoma bro kuko ndikumva nta kintu uzimana. Jewe ikintu ushaka ni uko shaka kusobanura ibintu bifite fact byumvikana utazanye izo manipulation. Kuko hari umuntu wabifata nawe akabijyana gutyo kandi urimo urabeshya. Kandi we ushobora kubivuga mu bundi buryo umuntu akumva ibyo ushaka kuvuga neza. None se ubwo niba utazi ko wowe wifitiye urwango wanga wenda inkotanyi. Weho niba wemeza ko abatutsi inkotanyi ari abatutsi gusa kandi izo ubwazo zikaba zivugira ko zivanze zirimo amoko yose ubwo urumva utari kuzibeshyera mana ahubwo we baragufunga mana. Inkotanyi ntago ari abatutsi gusa mana, inkotanyi zirimo amoko yose. Mbwira ahantu njya kubishaka ndebe ibyo bintu. Mbwira reference aho ndayikura. Uretse nkubaze abayobozi b'u Rwanda ni abatutsi gusa. Ntago bibaho ni ngambwira si igihe bigeze bayobora ari bo bonyine gusa. None se mwese si muri inkotanyi kandi abayobozi b'u Rwanda bose si inkotanyi cyane. None se ukura he ko ari abatutsi? Oya urabicuritse. Yashubijwe man. Ntago ari byo urabicuritse. Inkotanyi ni abafashe igihugu bavuye hanze. Kandi harimo nabo basanze mu gihugu mo imbere barayoborana. None se bose ni abanyarwanda. None se urabyemeza ko abo bafashe igihugu bavuye hanze bari abatutsi gusa? Nyine kandi ari banzu nsubize bari abatutsi gusa cyane. Ya peti njya gusoma mani. Nyine ngaho banzu umana tujye gusoma kabisa. Manzi. Nashaka kubaza ibyo bitabo wenda ushobora kuba warangira nk'umuntu yabasha gusomamo amateka. Hari ibitabo byinshi hari amateka menshi uri kugenda uvuganye nayerekane nk'ukurikirana. Ibyo bitabo nibyo nifuza kuba waba yatisoma iki gitabo iki n'iki kuko iyo by'umuntu ufite YouTube najye gusoma. Yes, ufite YouTube muri telefone yawe. YouTube baha abasikama
kuko niba sumbwiye nkurangira ibitabo se. Yes, reka nkurangira ibitabo rero ahantu uri bubikure kuko ntago nge umva ndasoma naranasomye ariko ntago aha nicaye ahangaha ntago mfite ibyo bitabo, ntago nasomye, ntago mbifite, urumva? Gusa ibyo nasomye bindi mu mutwe. Noneho ngewe ndashaka kuguha reference yaho ukura amazina y'ibyo bitabo. Sibyo? Genda muri YouTube yawe wandikemo ngo amateka atagoretse. Noneho umuntu urabona azamutseho niwe urakubwira, uraguha amazina y'ibyo bitabo. Noneho ugende muri biblioteki ubyisha, ntago umuntu ari we wanditse ibyo bitabo, we arakubwira amazina y'ibyo bitabo, ugende muri biblioteki ubishake wisomere. Hari ikibazo? ngaho ndashubijwe. Ariko wumvishije ukuntu uri bwandikemo amateka atagoretse. Yes. Ari content ndumva ari nayo nazamukiyeho kugira ngo mbashe kubona live yawe. Warandi gukurikirana comment zari zirimo. Hano wagira ngo ni washize ifoto ya Kayumba. Igihe nkurikirana ibitekerezo bya bamwe bigiye birimo. Ngiye mu gihe kugeza uyu munsi wa none nemeranya n'abanyarwanda bose gahunda ya ndi umunyarwanda. Nge ku bwanjye ibijyanye n'amoko nge numvaga ko bitari bikiriho, byaba bimaze kugenda bishira mu banyarwanda, aho rimwe na rimwe ndi umwe mu bantu bakunda gusohoka rimwe na rimwe ahantu hatandukanye, kandi nkabona nta vangura na rikeya riri mu Rwanda. Nimba ari muri karabu abantu bagasangira, iby'amoko nta birimo. Wize mu Rwanda? Yego, nize mu Rwanda. Mahanga ukomeza ndaza kukubaza. Maze mfite imyaka 31, avutse 94. Ngira ngo mu gice hari igihe kigeze kujya nyine kinera ubwoba cyo nko muri za 2000 nibwo nabonaga ibintu nge nasobanukiwe, ariko cyane mu gihe cyo kwibuka nibwo rimwe na rimwe nijyaga nibaza ibyo ari byo. Ariko sinigeze buriya ngo baganiriza ababyeyi bakuganiriza, sinigeze mbona kuba naganira n'ababyeyi. Ku myaka yanjye yageze muri 10 nibwo natandukanye n'ababyeyi, ntangira kuba mu bundi buzima. Ariko ibyo by'amoko rero nge natangiye kubyumva muri content washizeho hariya, aho numvaga umwe yadukije ngo iyo babamara undi nge kamwe ntangira kwibaza, mbona harimo ibintu by'urujijo. Ariko nge nkaba ndi umuntu wizera Imana cyane, ko kugira ngo umuntu abeho buri wese ni ku bushake bw'Imana. Mbona nzi neza ko sinzi nimba uyizera, ariko utayizera ndayizera Imana man. Ngira ngo kuba turiho nawe kuba uri kubasha kuvuga ibi no kubera Imana. Yes. Kandi Imana niyo yimika abatware, ni nayo ibakuraho. Rero natangajwe cyane no kumva haravuga ngo bumwe uruhande runuriyo rushiraho, urundi naruriyo rushiraho, ariko nkabona bose bari kwirengagiza iyatumye bariho uyu munsi, ari iri gutuma bavuga ibyo ngibyo. Uretse gato mbanze ngiye ikintu nkubwira. Yego. Ngewe uyu nguyu uri ahangaha ndi umuhutu, ariko nsobanukiwe neza ko ubwo buhutu bwonyine ubwabwo ntacyo bumariye. Nemera ko ndi umunyarwanda, ariko ntago
ntago wanyambura ubuhutu bwanjye ngo dukiranuke, kuko n'umututsi ntago wamwambura ubututsi bwe ngo mukiranuke, gusa twese turi abanyarwanda. Urumva? Ngewe ikintu namagana kandi nzakomeza no kwamagana ni ukugira ngo umututsi aze yicare hariya avuge ngo azajya ahora yibuka abatutsi bapfuye bishwe na groupe runaka, noneho ngewe nanjye nk'umunyarwanda uwo mututsi ambwire ngo wewe muhutu ceceka, nta burenganzira ufite bwo kwibuka umuhutu wawe wapfuye apfanye n'umututsi wanjye. Ubwo si urumva iyo ntambara ahubwo izashira. icyo ngewe navuga ntabwo wenda icyo bango ubuhutu cyangwa se ubututsi ngewe ntabwo mbishyigikiye. Ngewe icyo nifuza ngewe cyane ku rwanjye ruhande ni ukumva ko abanyarwanda batahiriza umugozi umwe, ubuhutu ubututsi nkumva byashira bigashira mu gihugu bagahuriza hamwe. Kuko urugero ngiye kuguha, umbabarire wenda ntumanure nawe nasobanura kimwe. Ngira ngo nanjye nubwo uvuga nakoze research, kuko ntarakoze research ntabwo naza kuri iyi live wambe nagira icyo mvuga. Ku mpande zombi zahuye zarababaye. Hari abakoze jenoside bahuye n'ingaruka, hari abayikorewe nabo bahuye n'ingaruka. Ndatanga urugero mpereye kuba uciye mu ijambo gato kuri research wakoze, watubwira abakoze jenoside abariwe? Abakoze jenoside ni abahutu. Ubuse ko ndi umuhutu nakoze jenoside? ndaza kubigusobanurira muri ubwo buryo. Buretse tugendane gake, tugendane neza. Ko groupe yitwa Interahamwe yari irimo abatutsi, kandi Interahamwe akaba arizo zakoze jenoside. Wasobanura gute ko jenoside yakozwe n'abahutu kandi yarakozwe na groupe irimo amoko yose? Kuri icyo gice cyitwa Interahamwe cyari kirimo n'abatutsi, icyo narakibonye ko hari harimo n'abatutsi ngo bakoze jenoside. Ngo bagiyemo bashaka ngo ku mpamvu zo kwiyoberanya. Barakubeshye. None se buretse gato, buretse tugendane neza, kuko harimo buretse gato tubanze iyo ngingo tubanze tuyikemure izo mu nzira, sibyo? Bagiyemo bari kwihisha, kandi Tito Rutaremara yaravuze ko baboherejemo ngo bajye bakora nk'iby'abandi bakora. Baboherejemo nk'akazi, ntabwo baboherejemo kwihisha. Ntabwo mu Nterahamwe hari ubuhungiro. No, ntibakajye bababeshya. Tito Rutaremara yavuze ko baboherejemo no gukora akazi. Noneho umukuru wazo wari uzikuriye w'umututsi ntabwo yagiye mu Nterahamwe kuba umukuru wazo nk'ubuhungiro, yagiyemo kuziyobora mu bikorwa byazo. Yes, icyo ngicyo kive mu nzira mani, ngaho komeza. Ahantu rero njye ndumva tutari kwemeranya. None se wambwira gute ko umuyobozi w'Interahamwe yagiye mu Nterahamwe kuzihungiramo yagize akaziyobora? Ibyo bintu wabisobanura gute? Manzi, reka nsoreze kuri iki kintu. Kandi niba byashoboka wenda nawe mu busesenguzi n'ubucukumbuzi uba uri gukora, ndizera ko ntabwo wafata umwanya nk'uyu nguyu ufite impamvu. Ariko ndagira ngo ikintu cyitwa amoko mu bintu byose uri mu bushakashatsi no muri tageti y'intego ushaka kugeraho cyangwa ushaka kuzageza ku gihugu cyawe nimba ugikunda, ibintu by'amoko rwose biveho. Abangaba bari kugira kuko nibabona, kuko abana Bibiliya iravuga ngo bazatumenyera ku mbuto zabo. Kuko ibi by'amoko nituhagurukira twe kubirwanya bigashira, urashaka kumara ubwoko urashaka kumara ubwoko niwe waburemye ubwoko se mu gihe cyaha
ibi byamo ndambwira umva nkubaze ubwoko ibi byazanywe n'abari babyifitiyemo inyungu reka nkubyere ibi by'amoko byazanywe n'abari babifitemo inyungu zabo barazibonye baragiye babishakagamo inyungu ntaho bari umva nkubwira none uretse manzi ngiye bamubaze ku iki niyo mpamvu nahagurukiye kubarwanya oya manzi hari ikintu banyemera nkavuga abantu bakoze jenoside manzi ndashaka we the flower bucecetse abandi bavuge cyangwa mumanure Yvette ufite ikibazo yes nta kibazo nashaka kubwira abanyarwandakazi mwese muri hano iyi ngegera yitwa manzi iri kubashuka ko wimyutinga mbwira babwire iyi ngegera yitwa manzi iri kubashuka babwire Yvette genda gake yawe nakumva umva we gashino tubanze unyumve amabera nyoko genda gake ntabwo ubugoryi ufite umva gashino ufite ubugoryi umva Yvette mabere ya nyoko vuga witonze ntabwo mumanura vuga witonze wicuranwa ntabwo nkumanura erega manzi wihangayika n'aba bantu ikibazo cyabo urakizi amagufwa barimo barahekenya amagufwa y'abiwabo mu Rwanda bagize ihungabana ubwo rero nk'uyu nguyu tumumanura wihuse ntumuhe n'isegonda n'imwe okay manzi hari ikintu wigeze uvuga ngo zinozoka ntukazajya wemera ko zigutukira kuri live yawe ako nagasuzuguro awa reka bambaze ngenda hari kandi nushaka kuntuka ndahari humura hawa ngiye bitutsi birambyibushya mani kuri ngiye numva yuko abantu bakwiye kuganira bakoresheje ubwenge tugakoresha fact hano wahereye kare uvuga ku kintu cyo ngo umukuru w'interahamwe ngo Kajuga Robert ngo ari umututsi ndagira ngo umuntu wese uri hano muri comment wakomeje kujijwa n'icyo kintu ajye muri Google yandikemo Kajuga Robert baramanuka nge amateka ndayazi nta nubwo ari kuri Google ariko hano hari abana benshi batazi amateka Kajuga Robert yari imvange yari afite papa w'umuhutu na mama w'umututsi se yari umututsi arangije Kajuga Robert noneho mbere yuko ahabwa uriya mwanya wo kuyobora interahamwe Kajuga Robert yahagaze mu ruhame yihakana ubututsi avuga yuko papa we yagambaniye ubwoko bw'abahutu mu kuba yaramubyaye ku mubyeyi we w'umututsi ibyo ni ibintu biri recorded iyo speech kuki mushyira izindi speech ahagaragara iyo speech kuki mutayishyira ahagaragara okay manzi nakwibaza imyaka ufite ngaho reka nkubaze ko Tito Rutaremara yivugiye n'umunwa we na rurarunwa rwe ko yivugiye ko ngo yoherezagamo abatekinisiye babo mu nterahamwe kandi ko ngo nabo bagombaga gukora nk'ibyo abandi bakora nk'akazi bagatanga raporo ibyo byurabivuga he umva mu rugamba ugomba kuneka urambwira ngo abantu batanu nimba yaravuze abantu batanu nibo bagiye kubwira abantu batanu bari muri buri serire mu nterahamwe ntabwo yavuze reka tuvuga abari bo bose bavuga abo bantu batanu nibo bagiye kubwira Habyarimana ngo agure imihoro miliyoni 9 ntabwo Habyarimana rero waguze imihoro yaguzwe n'abacuruzi bari basanzwe bayirangura kandi imihoro yaranguwe nk'ibindi bicuruzwa byose ntabwo yaranguwe ngo itema abatutsi bari basanzwe barangura imihoro baranguraga n'amasuka n'ibindi bikoresho byose ntabwo imihoro yaranguwe by'umwihariko kuki yaguzwe mu gihe runaka oya wibeshya bro imihoro yahoraga igurwa mu Rwanda niba aho ngaho kubera ko ndi kumva tutabyumvikana tubajije abacuruzi bari bahari icyo gihe ariko kubigaragara byo nuko umuhoro wari usanzwe ari igikoresho cy'umuturage wo mu Rwanda umuhoro isuka
uburetse kamubaze uretse gato mbanze ndangize aho ngaho byazadusaba kujya kubaza abacuruzi bari mu Rwanda ko batari basanzwe bacuruza imihoro n'amasuka n'imihini yayo ariko ntago imihoro yaguzwe muri 94 gusa umva umuntu wayiguzwe abacuruzi bose nagira ikintu mvugaho birababaje kuba iyi saha tubukomeza tuvuga ngo imihoro ubundi zaro urugo rutagira imihoro ntabwo byasabye kwica umuntu ntabwo bisaba ibintu ngo byo kugura nta rugo rutagira umuhoro kandi nubu ngira ngo ingo nyinshi zo mu cyaro babikoresha bahinga bagira gute batema ibitoki batema igihuru nta rugo rutagira umuhoro ikirushijeho nanone kera abagabo benshi bagiraga amacumu umva oya nitujye ku by'amacumu tuguye ku mihoro umuntu waguze bavuze gato bavuze reka nkubwire wowe reka nkubwire witinda ku muhoro nta rugo rutagiraga umuhoro habaga hariho n'urugo rufite abasore benshi nabo baguze imihoro yabo nabo bajya kuyikoresha mu buryo bwabo mbese abagabo bakunda gukoresha imihoro cyane rero ndashaka guclearinga bino bintu umuntu bita nta nubwo ari n'abacuruzi bose baguze imihoro umuntu wakoze iyo komande yitwa Mironko ejo bundi mu mwaka ushize yari afite urubanza rumaze hafi imyaka 10 arega leta y'u Rwanda mu rukiko rwa East Africa yuko leta y'u Rwanda yanze kumwishyura ayo mafaranga yaguzemo iyo mihoro uko byagenze wibesha abantu reka ngusobanurire kese ya Mironko yitwa byongeraho Mironko plastique ibintu by'ubusahani bw'ubukozi bwabaga mu Rwanda bwose Mironko niwe wabicuruzaga niba ari imihoro uvuga ni Kabuga yarezwe imihoro niwe wacuruzaga imihoro niwe watangaga komande y'imihoro kandi nawe icyo cyane kigeze kimufatira kuko imihoro yayiranguzaga ahandi mabutike bisanga nk'umuntu wacuruzaga imihoro ku bushake bwe ibindi bikoresho byose kandi ntabwo ari byo bikoresho byonyine yacuruzaga Kabuga kandi icyo cyane kigeze kimufata naho wibecera Mironko plastique wayicuruzaga ibya plastique nyine ubukombe butamaraga n'iminsi 2 na bwa busahani twariragaho muri internet nabo gahita bumeneka ikibazo kuvuga uri kunsobanura Mironko kandi ngiye Mironko ndamusigi Gikondo uruganda rw'isi rw'Igikondo rero reka nkubwire Mironko rurangiye ejo bundi muri 2024 ubwo regaga leta y'u Rwanda kuba itaramwishyuye amafaranga leta y'u Rwanda ikabwira ati wagize amahirwe ko reka ngusobanurire ntabwo ari 2024 ni mu ntangiriro ya 2025 kandi nabwo yaratsinzwe kandi amafaranga yarayagujije leta ntabwo ari ikibazo cy'imihoro n'amafaranga yagujije leta rero niwe umva mu rubanza biri detailed ntago biri kuvuga ngo blessinga ngo yagujije wewe uri kuvanga abantu babiri batandukanye iby'imihoro ni kuri umva Kabuga ndamuzi Kabuga ni umutera ni Kabuga in general urumva imihoro ni wivanga mu dosiye n'ayandi urubanza rwa Mironko nejo bundi yareze kandi ari mu Rwanda baranamukenesheje byararangiye ntabwo wigeze arega bya genocide uwabiregewe n'ubu wabifatiwe mu Bufaransa ni Kabuga kandi nabwo baramurekuye ikibazo cy'imihoro yaragitsindiye ikibazo cy'imihoro ntabwo kirimo kuko yazobanuye ko imihoro iranguraga nk'ibindi bicuruzwa byose yaranguraga akazana mu Rwanda akaranguza andi mabutike nayo akabigo arega si baba bagurishaga imihoro nabo bajya kumuranguraho mu ntuza mu maperefegitura mu masoko atandukanye nabo bakayitsinda Gasara we naguciye mu ijambo Sherumba bari kuca umuhoro we nge ndashaka umuhoro utyaye ndashaka kugura umuhoro ahubwo sinzi niba ugura ngaje we kuzaba beshera abantu ngo bavanga amadosiye n'ibindi oya Kabuga umva Kabuga yari umuterankunga wa genocide in general ariko abacuruzi bandi bafataga uduce bakavuga ati twe tuzagura amasasu abandi tuzagura ibingibi abandi tuzagura rero uwo bita Mironko
we yaragiye yatanze amafaranga niwe wazanye imihoro yakoreshejwe guhera muri 1993 kugera 1994 kandi urwo rubanza rwiwe ruri specific detail urumva ntabwo bagesinga reka murabure mirongo ni umukire yumvise uri kuvuga gutyo yakurega ubwo uri kumubesera ku bantu barenze 100 hano kandi mirongo nta na dosiye ndumva sije twari turiho unayihinduye nta dosiye ya gacaca nta kintu cy'ubera hamwe yigeze aregwa umuntu nibura warezwe nawe bidasobanutse ni Kabuga naho mirongo wimubecera kuko uramutse uzwi uri kubivuga gutya wabona kureze none urwo rubanza narwo karetire mirongo arera de kandi na intambara yakomeje kwikorera urwo n'urubanza n'urucabana urumva n'urucabana ahubwo mirongo bamureka ngo yafashije inkotanyi none nawe intagondwa z'abahutu zimwishizemo ko yafashije inkotanyi kandi yarazifashije ziramukenesha imirongo na ba Rwigara n'abakaze guhakwana abantu batanga amafaranga mu nkotanyi rero ahubwo wowe wibicurikura none se wigeze ubona hari urubanza na rumwe barezemo mirongo kandi yahoze mu Rwanda ari hakorera n'uruganda rwakomeje guhanyanyaza yakomeza ahanyanyaza uduplastike twe none birangiye babamikenesheje burundu nkuko bakenesheje bari abarwigara bose nka gahunda y'inkotanyi bafashije inkotanyi ku mugaragaro kandi nta byaha kandi noneho Rwigara we yanabafashije ari none no kubwa Habyarimana aribo bahibira ko ari bo ujya gusura famille igiye kwa Habyarimana Adeline Rwigara ari mu nshuti wa uriya Agata Kanziga basurana basangira bagira gute none rero noza umwihorere mirongo kandi mirongo zigarega abantu utavuga cyane akakurega nakubwiye urwo ni rwo rubanza rwanyorohera kuburana ibintu byoroshye wimubesera nta dosiye n'imwe y'ibyo bintu yigeze aregwamo kandi kirenzeho nawe yafashije inkotanyi ibyo ngibyo by'inkotanyi inkotanyi kubera baje bakemura ibibazo baje ari igisubizo abantu benshi barabafashije n'uvuga ngo